Data dawe kamusibye umuye umunsi nta gihembo kugira ibangamaranye iminsi irimbanda ritakurenze hatutazumviye nkuru hanze uti ndabizi n'ibindebe erega namusanze mbona ari mwiza nkana musorejo ngasubira tukanasangira bisa neza iwe rwose meze nk'ubisanga kera kabaye no kwisanzura nisanga mu cyumba ndi gusasangwa kundasange bisa neza ansanga yo yahagira ngo mufashe mwohagire ndamwoza mba nditoheje n'ukumbi wa ureta ariko se kibasumo ni nkirihe banga mukoresha kugira ngo nyine umetirize cyangwa se ube able gukora ibisigo umuntu ushaka nko gutangira kano kanya ibisigo ni nkizihe tipe wamuhera ukavuga uti hari igihe tu memorizing ibintu mbere ko tujya kubikora cyangwa se wa mungano za gikora ikindi runaka kugira ngo bashe bikorohere gukora ibisigo ni ibintu byoroshye cyane nk'umuntu nyine ukora ibisigo biraza koro icya mbere gusizana aha Kumukondo. Noneho tujya mu cyumba cy'amasengesho umunyamasengesho arambwira ati nyamara wa mwana we ko witwa Mena uzashaka umwana w'umusizi uri kumva ndashaka ndaheba nubwo wenda sindabona ariko ndacyashaka ariko wasanga wenda uraho neza komera cyane twabikirije nakoze cyane nawe ibintu byose bivuga mu kinyarwanda nkarumaga cyangwa wowe ushyira muri cyongereza kinyarwanda ngahore ubwo ngahore bivuga iki mu kinyarwanda gitomoye bisobanura iki ngahore niho kuvuga ngo mpamye imbere ngahore yitwa Kibasumba Brenda ni Kibasumba akaba ari umwana w'umukobwa ukiri muto kabisa wihebeye ubusizi sibyo cyane kandi abikora bikunze kubera yuko iyo ugiye kuri platform ze ubona yuko ari umuntu bikunda kandi binahira mu buryo bugiye butandukanye Kibasumba tugwaye kaze muri studio za Isiwe murakoze cyane shakora nawe na Kibasumba kabisa merci beaucoup je mbari baza ni igiki babo umubaze bazanye wowe kuki umba watacha uko nizina rifite ubusobanuro kuko hari igihe numva ari abantu baryita nk'akabyinezi reka mvuge ko ari izina nizina ritomoye rizwi n'ababyeyi ntekereza ko babitewe wenda n'amarangamutima bari bafite bakimbona rigaragaza nyine umuntu usumba abandi cyangwa se sinzi ngo bashingiye ku kiri bari uburebure niba ari ubwiza niba ari iki akurumva uruhinja ntabwo baba bazi uko rureshya ariko ubwo bagendeye ku marangamutima cyangwa se uko bifuza ko nzaba we ashobora kuba barifuzaga ko nzasumba abantu runaka mu buryo runaka cyane njyewe ibyo mbyumva kubi kuko nahakwisibo dufite umukozi witwa Cyiza witwa Kibihira Kibihira Cyiza urukumva ubwo nyine bari Kibihira nyine hagati aho kugira ngo ukore imisigo ibisigo bisaba ko ubuze ikinyarwanda neza cyane bikora muri mushaka ariko wowe ikinyarwanda uragisobanura kubuze ibyo ukora wowe ikinyarwanda ijambo ryose nakoze mu kinyarwanda wari nsubiza ukansoma n'ibyo ari byo ntabwo narumenya ururimi rwose ariko ndagerageza ikigero cyanjye n'ibyo nzi ndumva ari ibyo nze nko kubaza utuntu tune twongere tugerageze twumve nta kibazo uraza kutumubaza ndaza no kubwira Rwanda kugira ngo noneho tunakomeze ya programme ya president ndaza kubikwibutsa uze kutumubaza sibyo nta kibazo Brenda uri mutwibagirwa se oya nadufashe na watuborotse ngize ngo gando yo kujya we namwe mujya muyikora ninde watumye ninde wakwinspirinze gukora ibisigo abanyespira nabamenye nsa n'uwabitangiye kuko nabikoze ku ishuri niga muri primary ndi kwiga na bagenzi banjye mbona baperforminga mu bigo nanjye nkahatana nkaserukira ikigo aho ku bwenge bugenda buza nkura
niko nagiye mbona hanze ahubwo ari byo bintu bihari hari ababikora bitari kuri bitari ku ishuri hari ababikora bikajya kuri YouTube kuri televiziyo ntangira kubona ba babahati ba Tuyisenge barumaga bandika tete nabandi bose nabaje nyuma so urumva mbibonye nano biranyespera numva ko byawe natari byo kuvugira muri bagenzi banje gusa ubwo nshobora no gutanga message igera no kubabyeyi kuba yobuzihe ahantu hose nshobora kwakorera ikindi bishobora kurenga kubivugira imbere y'abantu ahubwo bikagira naho biba ubikeneye akabisangayo ngo ndavuga kuma platform za YouTube n'andi yego ariko hari abantu benshi batekereza kubwi umukobwa mwiza nka usa gutyo byamubera avuze c'est ça avuze donc avuze plus tard kubera iki wumva ko kuvuga muri aho we byakubera kandi usa gutyo kubera ko ari umuco kubera ko ari umuco nabonekereza ko impamvu batabivuga atari uko batabiza ubwo nuko babyirengagiza uko babyirengagiza bitewe na nuko ashaka kugaragara kumvikana ariko ku giti cyanjye ururimi ni umuco why not ntarukoresha ahubwo se nuwiganya kanyigana yego byanze bikunze ntabwo abantu bose nabisipira mu rurimi ariko hari bake bavuga ngo ubwo uriya bivuga nanjye reka mvuge mu rugo se wakuze babibatoza cyangwa ni ibintu byari bikurimo ubwo nakuze babivuga urumva niba nkuze umubyeyi wanjye avuga ikinyarwanda papa avuga ikinyarwanda abavandimwe bavuga ikinyarwanda usibye kujya kwigana bo ku ruhande n'ubundi mangomba gufata wa muco ariko n'ubundi buri wese abafite umuco akura mu muryango n'uwakura muri sosiyete yirirwamo hanze nyina abana nabo urumva wagahitamo ahubwo ibyo agomba kugendana nabyo okay ariko nibyo nk'ubu muco urebye wavuga ko umuco yakuye kuri famiye ari wowe Nisubize icyo kibazo. Ni ukugenda n'umuheha. Agenda buri kibindi cyose ashyiramo yinywera. Oya rata ni ukumixinga. N'ubundi nyine ibyo ndi kuvuga. Mu kibazo. Ubona kwiga cyangwa se modern days abantu bose basigaye biga mu cyongereza cyangwa igifaransa bigira icyo bibangamira kuri ku kinyarwanda cyangwa se umwimere w'uwo muco wo kuvuga ati buri munyarwanda wese agomba kubivana mu rugo ugasanga nyine nawe mu rugo nta n'ubwo avuga icyo kinyarwanda birabogama ariko ni byiza nanone ku rundi ruhande gusa uko byaba byiza kose ntabwo byaruta ibyo wanyu iyo umuntu yanyuzwe n'ibyo iwabo agerageza kongera n'ibyo byo ku ruhande kugira ngo umunsi yambukije bya bindi by'i wabo bizamuhire no kugira uko abitwara muri ba bantu agezemo bakoresha izindi ndimi ariko sinumva ko ari ibintu twakabaye twirata yego ni byiza kuba ufite ugendana ururimi runaka wakwifashisha ugeze ahantu runaka ariko n'urwanyu rukurimo ikindi nyine tubifata nk'aho aribwo busirimo umuntu nyine ari kuvuga avanga indimi aba yumva yabaye umusirimu aba yumva reka tubyite uko tubyita aba yatwitse ariko ntekereza ko nyine hari aho bigera bikagaragaza nk'ishusho runaka rero ni byiza ko bivuga ariko azi n'ururimi rw'iwabo yes nibyo navuze ngo ashaka kurwirengagiza ariko bitavuze ko atabizi ataruzi rero ahubwo imyumvire ihari nuko twumva ko ari byo birenze iby'iwacu so nyine ni kwa kundi ko kuvuga ngo nemeze abantu runaka kandi ibyo ntawe utabishobora yego ariko rero hari ubusirimu cyane twiga muri primaire bigeze kutubwira akantu baratubwira bati buriya ati hari hari umugabo utuye hafi y'ishuri twigagaho ati hari rero heze igiti cy'amacunga yareze yarashishe kabisa umugabo agahora aca ashaka kuyacaho ariko kurira tazi kurira igiti akayareba yajya kurira bikanga akayareba yajya kurira bikanga aravuga ati nuna n'amacunga reka nyareke yari bitumbwe kandi yeza bibona ko kurira byamunaniye aho niba wari izina b'icyo cyongereza ukaba utakizi ukavuga uti reka nivuge ikinyarwanda njyewe oya kuko sosiyete umuntu aba arimo nanone iyo ndi muri bagenzi banjye nitwara uko babishaka ubu ni icyongereza wavuga aburengaho ese kubyitarutsaka ntabona iyo kuvuga ngo mukivugane kuvuga ngo byose igiswayiri biki byose igiswayiri nacyo urakizi kuvuga ngo tukiganire cyane ko ngiye nkunda ururimi rw'ikinyarwanda ni narwo nkoramo ibisigo byanjye byose kubera ko mesaje mashaka ko zigera ku bantu bose ingeri zose ariko bitewe n'abantu mba muri kumwe uba wumva nyine uko bashaka ko muganira ariko ugomba kwitwara bivuze ngo uzogake
Yego. Buriye umutima bawita mu kiswahili. Moyo. Bawita guki? Ni moyo. Wa mubajije ute kundeyo? Icyari wisitekereza. Oya nuko nge numva ngo nakubona urukumva umutima wanje. Ndumva watuje ubwo navuga ngo kimu giswahili. Ngo gushye. Yego nsa nka atari ibintu mu Rwanda yavuze. Uvuze ngo umutima wanje uratuje. Oya. Ngo kutari byo mbashije. Batubwiye. Nso ngo ngo hari cyo. Ikunyitwa. Moyo. I'm going to go to the house. Uravuga igiswahili se cya nire kusherisha nire kumanga cyangwa takubaza kuri ntago ndikwasha yeah ni sawa cyane so bivuze wowe ushobora kuvuga icyongereza ushobora kuvuga n'igifaransa nubwo bitaba biri ku level hejuru ntabwo mbivuga nk'ibyo washo ariko ndagerageza bitewe iyo biri baye ngombwa yego urumva icyo nashaka n'ubundi akukubaza n'ukumvisha abantu badukurikiye ko ntaga bavuga ikinyarwanda nka barumaga cyangwa bakibasumba ariko batazi icyo cyongereza ahubwo nuko batewe ishema n'ururimi rwabo none se societe uyisanga mu gucu bakabyakira bakavuga bati nyine urumva ubugomba kumenya uko bana na bose niba ngeze mu babyeyi menye uko mbana nabo babyeyi menye uko tuvugana niba ngeze mu rungano rwanjye menye uko mbana narwo bose nyine ugomba kwiga kubana n'abantu bose bitewe n'ibyo bakunda kugira ngo bagumane kuko nanone hari abashobora gukora ibyo utakunda ukababura ubu muri make iyo ugeze muri generation ya babu yabasaza nabo tuganira uko babishaka ukavuga ikinyarwanda cyakindi kabisa cyane njye mvuga igifaransa ubundi akenshi cyane cyane sasaba zijoro cyageze sasaba zijoro kabisa cyane cyane no muri weekend igifaransa kivuze ubuhuha ariko rero atari kuvuga ikinyarwanda ubwo ndi kwibaza njye numva nka batipe bigize abasirimu bitwa abantu nta kiruta imana wenda nta kiruta imana Geoffrey iyo agiye kwipresenta atavuga ngo my name is Natural Timana Geoffrey ubwo bari kuvuga ngo iki kibasumbi uza kuvuga mu cyongereza nyine washyizemo no kwinjira nk'abo basore nyine kibasumba se barasi kibasumba oya ariko bakanyomora mu cyongereza kibusirimu kibusirimu ariko se noneho utumye nige wenda tuvuge kuri confiance confiance hara biterwa harantu gero ukavuga ngo confiance confiance wagira handi jwe kariniga utwa confiance bakumva mutuno bakumva ko nyine nakazi na kigifaransa keza ariko nk'umubyeyi umuntu mukuru agiye kugwamagara ewana ari vuga mu bundi buryo butangaje ubwo rero ibanga ryo kuvuga igifaransa nuko nigijwe oya ahubwo biterwa nuko sinzi ko babigenza nanabite confiance bonjour kuri miraho nakunze igisigo wakoranye na Rumaga ndagikunda cyane ku buryo numva bigukundiye watuvugiraho ku bintu byawe wavuze hari akantu nshaka kumvishamo abantu numvishe karenze data dawuri kamusibye umuyu munsi nta gihembo nkubwira ibanga maranye iminsi irimbanda ritakurenze hatutazumva iyo nkuru hanze uti ndabizi ntibindeba erega namusanze mbona ari mwiza nk'umusore ejo ngasubira tukanasangira bisa neza iwe rwose meze nk'uwisanga kera kabaye no kwisanzura nisanga mu cyumba ndi gusasangwa kundasange bisa neza ansanga we yahagira ngo mufashe mwohagire ndamwoza mba nditoheje n'ukumbi wa urete turatangira wese turagira rero ndumva biri interesting bamwita cyose mu musizi udasanzwe rwo kuhagirwa se nifatire nawe kose natemu ukunda gusa nabi yaramwuhagira aritose mbabarira wongera ugasubire mu bari rutangira ratatubwire data ukuntu byagenze iyo nkuru yawe okay twagiye
data dawe reka nkusibye umuyu munsi nta gihembo kugira ibangamaranye iminsi iri mbanda ritakurenze hatutazumviye nk'uruhanze uti ndabizi ntibindebo erega namusanze mbona ari mwiza nkana musurejo ngasubira tukanasangira bisa neza iwe rwose meze nk'uwisanga kirakabaye no kwisanzura nisanga mu cyumba ndi gusasangwa kunda sange bisa neza ansanga yo yahagira ngo mufashe mwohagire ndamwoza mba nditoheje naho kumbi wari umutego ubwo nkanguka nisanga uko Yes. Mucho wara muminuje urukumva. Bari kukuvuga. Wakavutse. Ariko se kibasoma. Ni nkirihe banga mukoresha kugira ngo nyine umetirize cyangwa se ube able gukora ibisigo. Umuntu ushaka ngo gutangira kano kanye ibisigo. Ni nkizihe tipe wamuheruka avuga kuti hari igihe to memorizing ibintu mbere ko tujya kubikora cyangwa se wa munganuzi agikora ikindi runaka kugira ngo bashe bikorohere gukora ibisigo byanze bikunza agomba kuba bikunda agomba kuba bikunda iyo ukoze ikintu ukunda nyine birakorohera ikindi iyo byikorera biragufasha nko kubimenya ko urumva donc kujya imbere y'abantu ukajya kubasobanura ibintu utazi kubera ko hari undi wabiguhaye kubera ko hari ugomba kubanza guhamagara ukamubaza ngo harigira ijambo rivuga gute biragora bisaba kuba ubikunda kandi bishoboye nyine yes Ya, icyo gisigo warumaze kuvuga cyitwa impanuro yego igitekerezo cyo kugikora cyaje gute akenshi abantu batekereza ko ibintu abantu bahanga biba byababayeho wari wisanga washashe kugira ngo hase neza oya ntabwo byigeze bimbaho ariko urumva iyo utekereje gukora ikintu nka kiriya uba watekereje imbaga nyamwinshi mba natekereje kuri benshi cyane nirenzeho natekereje no ku ruhande rwanjye inshuti yanjye umuturanyi urungano rwanjye muri rusange so natekereje gukorana na Rumaga dutekereza igihangano twakora twembi tukakisangamo ikindi abantu akavugira abakuru najye nkavugira abatoya nyine urungano rwanjye natinze ndi umukobwa we ndi kumubwira uko byagenze urumva mubera open namubwira uko byangendekeye ariko kananirwa ko byihanganira uko narinzi ko ari bitware ntabwo ariko bitwara birangira n'ubundi yomanze nkuko abivuga ati ndagiye aho intashye banzabaho akahita ahitamo guturugo ati nubundi uruwanyoko nta ubyara na nta ushaka nabi ngo abyare neza urumva icyambere nkora nsenya urugo rwe ari we na mama ntabwo baba bagihuje ari nanjye ubwanjye ntawe mba ngihuje nawe ariko icyo nashakaga gutanga yari message ku rubyiruko uburyo twiterera ababyeyi bacu agahinda nyine ntidutekereze mbere yo gukora nsoza mvuga ngo amatwi yumva ntarumbira nyirayo iyo wamaze kumva watekereje ntabwo ubigikoze cya kintu ariko kandi nkagaruka ku babyeyi bananirwa kwihangana no kwakira amakosa y'abana bagahitamo gusenya nanone nta kintu abakoze nta n'icyo bafashije uwo mwana yego sawa cyane urumva ko ni igisigo cyiza ngira ngo n'abagishaka bagisanga no muri kuri YouTube channel ya Confiance yitwa Kibasumba Confiance yewe wenda biraza gutera abantu kujya kugishaka bumva ibyakurikiyeho ndi kwibaza nyuma yo kwitosa ugakanga gusanga bimeze gutyo nkibaza ukuntu story yakomeje ubwo ntihari igitero cya kabiri se Nshi cyane. Nishimiye basi ukanye. Wenda niyo wagarukira. Rekabaze kuyikina. Rekabaze kuyikina n'ubundi no gusaba imbabazi. Mane gusaba imbabyeyi imbabazi ariko rekabaze kugitangira bacyumve kugeza gize kiri gusoza nibwo bari bumenye uko byagenze. Uziko n'ibikira gisigo kimeze nka za theatre za bukeye bwao. Byari bigeze aho biryoshye. Next. Kandi twumvise ko ari umutego. Ari umutego na. Nese akaba ababyumvise ko ari abakurikiye The Choice abatayikurikiye. Nibo nzajya nshaka. Kandi nibo be. Urumva rero harimo message nyinshi cyane. Yego. Ahubwo wa mugano mushobora guhita yibaza urona nk'indirimbo umuntu akora indirimbo kugira ngo bajye baziririmba bamutumire mu bitaramo ajye guperforminga aririmbe. Buri ukora ibisigo we abatekereza ko isoko rye riri hehe. Isoko rya mbere ngewe maze kubona wenda n'abandi bafite ukundi babibona riba mu myandikire urumva iyo wanditse umuntu akumva ari kwisanga mu nkuru yawe hari igihe mu mutima we hahita haza indi ashaka kugusangiza ngo nayo uyikore
agashaka gutanga message ayinyujije kuri wowe cyacya umurero ubutumwa bumeze gutya nshaka ubutumwa bumeze gutya urumva aho ngaho nibwo niho natwe tubonera inyungu ikindi nuko kuno guperforminga turaperforminga wenda ntabwo biragera kuri level dushaka ariko barumaga murabizi barabikora rumaga launching album mawe yateguye igitaramo kiza cyane yego yateguye igitaramo kiza cyane bivuze ngo naho birashoboka wenda bo ntabwo byaba cyane kuko ntabwo ari ibintu bira nibyo twifuza ariko ntabwo biragerwaho hanyuma se wenda reka tuvuge nge nshobora kumva ndi mu gahinda cyangwa ndi mu rukundo nkumva turimo turi slow cyangwa nshaka gusinzira nakumva nshaka kumva amagambo akakaye nkumva hip hop gutyo gutyo gura ni nka ryari umuntu dukurikira ashobora kumva yuko azajya yitabaza ibisigo mu gihe ari muri situation yihe meze gute buri uyu muntu ukurikira cyane cyane indirimbo azi ko hari ibisigo abashaka injyana rukuntu ushaka kukaririmba kukananga wenda mu bisigo ntabwo tujye twita ngo kujyana ngo arajya kuyumva ngo imusinzirize no tureba iri bujyane n'amagambo yacu hari umuntu ushaka kukazi iki gusa kugira asinzira ariko umuntu ukeneye message akaba azi ko habaho ubusizi ndatekereza atajya kumva indirimbo ngo ajye kumva hip hop ajye kumva ibiki azi ko hari ibisigo hanze hari igisigo cya rumagari igisigo cyande cya confiance ari bujye gutega amatwi akagikoramo message so biterwa no kutamenya yego confiance ufite ikindi kintu ukora kitari ubusiko ku muhanzi ubusizi gusa mugide muri twareze muri he mu karere ka Musanze yego bivuze ngo wabonye kungagiho oya na nabwo nkorera kungagi ariko naho tujyayo ntabwo ho ndahagera dukora muri kuzamuka imisozi za bisoke za bigogwe hose ubwo ni ibintu byitwa isata urabizi isata isata ni ikirato ejo twabiburanye n'abantu biratunanira isata se ashaka kuba ntari shuwa yabyo reka tujye kubivuga ibyo mvuga ibyo nteka ntabwo nshobora kuba atari byo bishobora kuba atari byo bisaba cyane ariko Brenda urebye confiance yicaye kuriya wavuga ko kiriya kinyarwanda kimuvamo cyane uzi ko ari no kuvuga ubumva ari gukora igisigo wereba ariko ntabwo ureba ibintu uri kukubwira wowe abasizi basaba ameze reba hariya muri screen basi reba hariya muri screen urebye ukuntu confiance yambaye si byo wagira ngo ngiye gukora ibisigo urutanya umuntu we mubyeyi waje ahubwo wataye intanga kwa nyirango muri Sofia ya ntanga iri hehe urutanya muri Sofia wicariye Sofia ntabwo umuzi reba muri screen urabona wajya confiance ahubwo niwe turi gukorana ikiganiro wowe uri umutumirwa uri nka Sofia waje gucuranga intanga ntabwo kiriya kinyarwanda cyaba kiva umwana wambaye kuriya abasizi ba njyewe nzi ko confiance ari buze numvaga ari buze yambaye nyine ibintu bya kinyarwanda umukenyero kwije cyane nyine nk'umwana uje kuvuga ikinyarwanda uri kumva uje kuvuga ati mawe reba mawe niriya kabutura sibyanye se ni mawe y'ikinyejana ubwo ndagira ngo natwe tujye turabwira abantu ururimi no kumenya umuco bihurira no kwambara n'imyambarire kuko umuntu ashobora kukureba agahuza ibyo ukora n'ibyo wambara reka mbanze mbabwire ko ubusizi ishusho bwahoranye atari yo bugifite n'ababukoraga si bo bari kubukora yes twirefera kuba tubanjirije ko bagiye babukora mbere ariko ntabwo turi bo nta nubwo ari ngombwa ngo tujye dukore mu buryo bakoraga tukwiye kuzana uburyo bwacu icy'ingenzi ni uko bikomeza byitwa ibisigo ntitubindurire izina cyangwa ngo bite umuco n'umwimerere ariko urumva dufite aho turi kwerekeza u Rwanda rufite vision nyine hari imyaka runaka twihaye abanyarwanda muri rusange so niba inyubako zivugururwa umuntu ninde utakwiye kuvugurura ibyo akora se ngo cyawe ngo avugurure bimwe pfa kuba ntawe byishe ntawe bibangamiye ntawe bihutaje bitaye bidatsikamiye umuco ariko iyo uri gukora ikintu ukizi aba ari sawa cyane so rero ntabwo imyumvire yo kuvuga ngo imikenyero ingutiya ibintu nk'ibyo no ntekereza ko ibyo nta hantu bihuriye bihuriye kuko tutaraturenga ni ibintu byoroshye cyane nk'umuntu nyine ukora ibisigo biraza koroha icya mbere gusizana aha gusizana
hanyuma ko ndirugemana usizana rugema biwawe inkora usizana ratanije gusizana ndabivuga mu buryo ndi kubutekerezamo cyangwa se uburyo mbyumva mu sinzi ubwo nabandi bazakubwira uko babyumva kango hehinda oya mureke eh gusizana ku rubanza kurubanza subwo se nko ku kubanza se kuvajemo imanza aho ngo ni nko reka mbivuge gutya ni nko ko mbitekereza ni nko kunganirana cyangwa se ku kwakukanwa amagambo bigiye kuba tukaje kwakukanwa amagambo like nkavuga ijambo naba ntararisoza baba gata mfasha okay uri mu nzira nziza ariko ni opposites the opposite ni opposite kuko byivuze ni kungikanya kungikanya se ya kungikanya kandi nuko impaka zikomeye yego warubivuze nuko nyine waruvuze ko ari ukunganirana si byose buriya no kugira impaka no kunganirana nyine umwe ari kuvuga undi agatongera akavugamo nibwo nubundi bavugiramo ni urumva ko urumva ni nyimpaka no kugira impaka rero wimfiza umuntu wavuze ngo yumvugira mose ni impaka zikomeye nyine ni kumwe umuntu avuga ijambo yaba atararisoza undi agahita amuvugira undi akamuvugiramo ukagira ni impaka zikomeye arimo neza icyakandi ku mukondo kuko bavuga ni intore yo ku mukondo ndo nda ndo na na da ni ku mukondo kuko uvuga ngo intore yo ku mukondo mama muri kubisobanura cya okay ku giti cyanjye ukuntu mbyumva ndumva ku mukondo ari nka nk'umuntu usobanura byita nk'inzobere mu kintu ndumva ari nk'umuntu uzobereye mu kintu runaka cyangwa ufite ishusho y'ikintu runaka ariko uribona utendi cyangwa uri excellent mu kintu runaka ni wa mwanya w'icyubahiro mwanya w'icyubahiro reba nk'iyo bari muri meeting haba hari umuntu uyoboye iyo meeting aba ari mu mwanya w'icyubahiro ubwo se si kimwe n'ibyo by'inzobere kuzobera uburi yabyo ishusho kwambara ishusho y'ikintu runaka uri mukora oya ku mukondo ni nki ukaba uri imbere uvuga ngo uyu mwanya ni wo muntu uri buri yobore yes uruhushya rw'isangane uruhushya rw'isangane icyo kihori urumva uri bugisobanurire provisoire umuyobozi w'ibinyabiziga agomba kuba yambaye ngo ibara rye ngo uryicunge ahishije nibyo ugiye kubaza kibazo hari ikindi kimwe kuzungahara icyo urakikora kuzungahara yazungahaye nko kugira gutera ni okay n'ubukire buri iyo umuntu ufite ibintu bigize uzwiho nk'ubukungu runaka cyangwa se uri mu nzira kuko nari uvuze ni koko nyine umukungu ugize uri ni uzwi nyine umvaga ari ibintu bizunga uruko numva umuntu yasezenge nyine noneho agahita avuga ati ndumva ari umuntu ku buryo bwa kizungu ego kuzungahara umuzungu yarazungaye abayeho nk'abazungu nyine umuntu ubayeho neza ufite isata nayo nari navuze ngo ndayivuga ukuntu mbyumva bivuge wasanga n'ibintu uri gutekereza okay isata ukuntu mbyumva numva ari nk'igice runaka cy'umuntu runaka nibyo isata ariko isata izwi y'umuyaga isata y'umuyaga igiza muri rake hari iwanyu za musaza okay uzi impamvu nayo ngo isubije gutya hari ukuntu bajya bavuga ngo ni igisata cy'umuntu uranumvise okay ariko hari isata y'umuyaga icyo nari mvuze hari ukuntu umuntu bajya bavuga ngo afite igisata cye nyine igice cye nk'ukuntu nyine nk'uwenda hariho igisata cye aba ari igisata cyangwa igisate
igisata haba ni igisata okay nk'umurima ukine igisata cyarunaka bagaragaza aho ugabaniye n'uwundi runaka ukine igisata cy'abapa ubona zagahe muri primaire mu kinyarwanda uruzuzaga mbega kibasomba we kinyarwanda arya buri umuntu wampanuriye cyo yambwira ko nzashaka umusizi ntazi na yambwiye n'ibyo amazina birimo ikugerageza kwibuka icyo cyo nuko cyari kibasomba ari kuzi ko yango ari uhari hari umuntu umpaye ubutumwa umpaye message ku buryo nta reka kuyisoma ku buryo yandikiye kuri WhatsApp kananyandikiye kuri message isanzwe ngo ndi umufana wawe wa mbere rwose kibasumba ubimumbwirire pe ni na mwiza arakoze cyane twasangira nasangira mwasangira iki umuntu azu bwenge mwasangira ibibazo mwasangira ubusizi mwasangira iki kasangira ubusizi uwo muntu byanditse hano hano hafashwe muntu ngo yatuma musangira ni sawa cyane ni ukugira ngo muhakanirire kuri televiziyo atazanagira ngo ni uko ntasomye mesaje atazavuga ngo niwatanze ubutumwa ufite umukunzi ngo ntari mubwire ko ari njye ntari yitwa Eric Dinyo uramuzi ngira ngo ni kit manager wa Bugesera wa ekipe ya Bugesera Oh, ni umunyamakuru yabaye umunyamakuru ariko basigaye kit manager aha kuri Arabie yigeze kuhakora oh kumva asaba kugira ngo bya oya tagiye kwikuramo urumva ntacyo ariko ufite umukunzi kibaso mfite abakunzi ufite abakunzi oya ndavuga wa wundi nta mukunzi w'umwe wihariye uvuga uti ashaka kuba igice hafi yanjye aya byarenze umukunzi biba abakunzi so yes byarenze umukunzi neza neza umuntu afungura amabranche da umva oya mfite abakunzi oya no kuvuga abakunzi bakunda ibisigo byawe ndi kuvuga bikoreshe muri rwa rurimi yavuze ko umuntu amujyanye ari hajya nakibazo hose nakibazo nanjye kubaza ubwo ni boyfriend cyangwa se fiancé cyangwa umugabo husband oya nawe nawe urumva rero njye narimbarije Eric the best besto rero hari igihe n'ubundi besto ufite besto yeah ubwo se besto mu kinyarwanda kizima ni inshuti magara inshuti magara urayifite besto wawe ni umuhungu n'umukobwa kubitekerejeho sheri n'umuhungu ushobora kumusimbuza undi se raterwa n'impamvu tumyasimbura uko ibyo birahagije ni sawa cyane ku cyumweru turi mu kiganiro hano twabazanyije ijambo ryitwa ngo igihindu gembe ni igiki igihindu gembe so igihindu reka mvuge igihindu gembe ubwo nawe uragishaka okay reka ndagerageze igihindu ni igiki igihindu ku giti cyanjye numva ari nk'ikintu gishishikaje umuntu cyane kiguhindisha nyine ukumva ugishyushyemo icyo bita igihindu niba nibihe ndumva ariko bimeze so iyo umuntu yagize ibintu bimushyushya mu mutwe ndumva batavuga ati nyine cya igihindu yahinze byamuhinzemo naho gembe arono ni sawa cyane tugenda n'ubundi tugana no ku musozo kibasumba afite igisigo gishyashya yashyize hanze kinago kimaze iminsi ibiri ni n'igisigo cyiza cyane cyitwa amahitamo yagikoranye na Racine ndetse na Mr Kagame ni abahanzi dusanzwe tumenyere no kuri Racine we n'ibindi bindi ni umuraperi utajya urapa ashobora kuba ari mu baraperi mu Rwanda barapa amagambo benshi mu gihe gitoya cyane ari muri bake kabisa ashobora kuba ari nawe wa mbere ni ukubera iki wumvise ko igisigo cyawe gikorana na Racine ndetse na Mr Kagame urakoze cyane nanabashimira barakoze cyane bose ni abantu nemera abantu nemera kandi b'abahanga ari mu myandikire ari mu miririmbire mu bikorwa byabo byose Racine ni umuhanga cyane kandi ikindi buri wese ibyo yaririmbye nanjye ibyo nani buri wese yagiye yandika ibye bivuze ngo rero ni umuhanga cyane mu kwandika ndetse no mu kuvuga ikindi ngiye mufata nk'umusizi Racine ikindi Mr Kagame ni umuhanga usibye kuba nari nsanzwe nkunda imyandikire yabo ibyo baririmba kuba n'abantu beza nyine ntabwo bari
bari hambo na ntabwo ari abantu bakufunze cyane yego ubwo cyo none iki gisigo amahitamo ni igisigo kivuga ku bikino n'uko turaza tunafata time tukirebe ni igisigo kivuga kuri ku bintu n'ubundi bisanzwe biriho by'ubuzima busanzwe ku mukobwa urwana no guhitamo hagati y'urukundo n'amafaranga so umutunga n'umukunda ni igisigo kimuvugaho ya cyo guhitamo kitwa amahitamo mba ndi guhitamo hagati y'umuntu kandi guhitamo hagati y'umuntu nkunda n'umuntu umpa amafaranga umuntu wantunga ariko birangira amafaranga aganje urukundo nkabwira Racine aba ari boyfriend nkamubwira ati ubwo nyine nta kundi wihangane aho kugira ngo nto aho kugira ngo nzapfe nkuwifuje na nzapfe nkuwitije natungwa n'uwifuje uko mubwira nkamubwira okay ubwo nyine nta kundi ahubwo nsengere uyu mushinga n'ucamo nzagushingira iduka ry'inkweto n'imyenda umukobwa uzahagera mbere abakobwa bazajya bagira boyfriend bakabaca inyuma bajya gushaka amagabo kubasa amafaranga kubasaza bakaza bakabagurira muri ya mafaranga uguhomba ninde n'umukobwa kuko umukobwa aba ari imyaka ibiri kumujyana kandi mu boyfriend arabimenya akamuta imyaka n'umujyanye Yes. Gore ntabwo rero ikigaragara ruko umuntu akwanga kubera ko agusiga kubera ko akwanze. Ahubwo ari gihe atinya kubaho nabi kubera urukundo yagukunze ahubwo biga agahitamo nabi anabizi ko ahisemo nabi ariko nyine ubwo ni nko kwiyahura. Reka ariko tubyita kuko nanjye niyo musanze wa musaza ndambwira ati ndabizi ko atari mwiza. Ndetse niyasumira mba mbibona iminkanyari ndayizi ariko iyabara inoti binyibagize ukwasa n'iminkanyari nkayibagira nkamwiyegamizaho nkamwiyeguraho nyegukanye so nkabwira rase natugore none se kibose wenda ni ibisigo cyangwa ni kumeze nikomeze gute oya nabwire kumeze eh babu ni igisigo ntabwo ari njye biri serious none se wowe uramutse ni igisigo ntabwo ari njye babu bayagukunda n'ubundi nta mafaranga ngira wenda hari n'undi musaza ugukunda wabigenza ute nawe babo mukunda wabigenza ute sorry ngiye wenda gukunda nawe urankunda ariko hari n'undi musaza ufite amafaranga wabigenza ute nsa ukuntu niyize ngiye nahitamo urukundo kubera ko nyine ubwo uvuga ati nahitamo babo ko naguhaye urugero gutatanze urugero rwose ngiye naguhaye urugero babo aragukunda nawe uramukunda none hari umusaza wenda buryo ni umusaza Je suis un peu plus jeune. Ukina cinema ukina filime w'umusaza wavuze so waktinze muri video aha cyangwa uri waktinze muri video eh tukote kandi ariko afite nuko nafite uruhara rushimishije nawe utanye gushaka okay sawa ingingo zirengera ari tukote uri nafite nk'imyaka 50 I don't know ariko wese tetre ako byagenda kose ntabwo yaba boyfriend wahita monde ino muhungu wahita monde nahitamo babo Eh nibyo nashaka kuvuga. Uwa ta ukajya kurya. Eh ahubwo ikiganiro cyarangiye. Hagati aho rata. Ubwo tuzasubira ku munsi wako. Eh umugenera amubonye. Confiance ufite abandi bahanzi wandikira indirimbo. Eh harimo abanandikiye ariko. Ni bande. Ntabwo ari abahanzi bari ntunza cyane ku buryo mwahitamo bamenye. Eh Okay. Ni sawa cyane. Ngira ngo confiance twanamushimira kuba yaduhaye umwanya we yakaza. Ariko afite igisigo gishyashya n'icyo tugiye kureba mu kanya kuri Instagram witwa gute? Kuri Instagram nitwa Kibasomba Confi. Fatanye. Kuri Twitter ni Confi. Kuri TikTok ni Kibasomba. YouTube channel ni Kibasomba Confiance. Yego. Ni sawa cyane mwamukurikirana kubera yuko afite ibihangano ibisigo bidasanzwe reka dufate umwanya turebe kimwe mu bisigo byari nacyaheruka gusohora kimaze iminsi ibiri kitwa amahitamo yafatanyije na Racine ndetse na Mr. Kagame turacyari hano mujye kureba screen yawe.